yajyaga tugenderera hano mu rugo akagashaka ko nshinyuma umugabo wanjye ngo turyamane nkabyanga ashaka ko cyo cyatumye amukura kuri iyi si. Niyo mpamvu akwiciye umugabo. Niyo mpamvu yaniciye umugabo. Nakoranaga ndamubonye ndi kumubona. Ubwo mureba rero nawe urabireba. Singuyu. Ubwo mureba uyu mugore niwe ngiye kubaza ibibazo bikeye. Uyu muntu tubonyemo hano bavuga bigaragaye ko ari we waguhemukiye. Uravuze ngo yaraguteretaga? Ajyaga ashaka yuko turyamana yakoranaga n'umugabo wanjye. Akashaka ko muryamana ufite n'umugabo ariko. Ngo muce inyuma cy'umugabo wanjye dukora imibonano. Abyanga. Ukabyanga. Ibyo byonyine bigatuma umuntu ahita yicundi. Ubwo nicyo yamujijije ko nta handi tuziranye. Bivuze ngo ubiyo muryamana umugabo wawe yakaba yakiriho. Ubwo iyo muhaye ari kuba akiriho ubwo nicyo twapfuye. Kuko yagiye amatiriza kenshi. Karabaye. Okay, reka mbasuza cyane abakunzi mwese Afashe TV nise komeze fresh cyane meze muteho muri jya no kwisi. Ndabasuhuje rero abagize impande enye z'isi, especially abanyarwanda mutuye hano mu gihugu n'abatuye hanze yacyo. Uyu mugabo mubonye aza gutya mu birere abatwinjije mu rugo rw'umuntu twireberaga tuza kureba icyari kimuzanye, dusanga no umudamu ngo yaraje kureba amutumyeho, ariko uburyo yajemo ntabyo ngaruka mwabibonye. Turagira ngo tumenye amakuru y'abano bantu turi mu rugo rw'uyu mugore muri kureba. Mada, ugiye kutubwira amakuru yawe wiyegereje mikoro, unatubwira uko witwa muri aho kwanza? Ndakomeye. Witwa nde rero? Nitwa Mukankusi Aliberata. Mukankusi Aliberata, igira gutya rwose tumurebe mu maso. Ikibazo kiri muri uru rugo gitumye uyu mugabo aza kuri rutemikirere y'inyarwanda igiteye giti. Abari we duheraho. Apfushije umugabo mupfusha amarabira avuye mu kazi akigera mu muryango bayikubise hasi. Yari yagiye mu kazi ari muzima atarwaye. Byabaye nka ryari? Byabaye ku mugoroba ku itariki nka 29. Yego. Ni mugoroba avuye mu kazi. Avuye mu kazi. None uyu uje aguruka aje mu bikirero, aje kuzura uwapfuye? Herekera muhamagara kuva icyo gihe biba naramuhamagaraga nkamuhamagara kugira ngo mbashe kumenya umuntu waba aranyiciye umugabo kuko yararozwe yaragiye ari muzima. Yego. Kubw'amahirwe ngiye kubona mbona ngezeho. Yego. Abantu mudukurikiye muri kureba iyo foto imanitse hejuru ku gikuta niyo ya nyakwigendera. Reka dusuhuze uyu mugabo w'ikoti ry'umukaratsiri ntamwegereye rwose. Musuhuza mubaza ngo bimeze bite nyakubahwa amakuru ya? Amakuru yanjye ni meza. Duhere kuri buriya buryo mumuje murero. Buriya n'umurage ni gakondo. Yo mbangutse ni kurangenda. Ni kurugenda. Ujya utegaho nk'ikinyabiziga wenda moto cyangwa ikindi kintu kigutwara icyuma. Ni rimwe na rimwe yo ntagiye gutabara nk'uko kuko nshobora gutega igihe umuntu ubona namuteze mfite bino bintu njya nkoresha ntiyifuze ko nyajya mu modoka yiwe. Yego. Ngakoresha aka kantu kayengendaho. Nanjye ntwaye imodoka ufite bino bintu sinakwemera kujyamo rwose, singiye kuko abantu benshi nagiye bemera ko njya mu modoka yabo. Ubwo tugiye gufatiraho ubundi muzosanga abantu batemera ko ngo ushobora kumenya umuntu waguhemukiye cyane amarozi bamwe barayemera abandi ntibayemera, ariko twasanze amarozi ko byagenda kose abaho, twiba tubibona hirya nino hagiye hatandukanye. Ni igiki uje kufasha
uyu mubyeyi wabuze umuntu wiwe. uyu mubyeyi rero yarampamagaye ampamagara ambwira ko yapfushije umugabo nawe ntabwo ndi wita mboneka ariko kujya mpaguruke nta matiki uzanyohereza amatiki ambwira ko yapfushije umugabo ndavuga rero kujya mpaguruke uzanyohereza 500 mpaguruke nzava ngo nkweretse umuntu wakwiciye umugabo. Ubu nibyujemo nibyo byanzanye kugira ngo mwereke umuntu wamwemukiye. Natangiye kukuvugisha ntakubeje amazina yawe, ubundi mazina yawe ni witwa nde, ukomoka he, tubonye uza kuri ariko tuzazi uturutse. Ngiye nitwa Ntamushobora Venuste nkaba nturuka ku Nkombo naho mvuka aho bita mu Mparwe mu karere ka Rusizi. Yego ubu niho uturuka niho naje rero si ikinyabiziga kuri nge ni ikinyabiziga cyanjye utazi uko bimeze nyine nawe wambonye uko naje mfite uko mbyitangira ariko ni ikinyabiziga kuri nge. Ubwo twagira ngo turebe wa mugani amaso y'abantu aba badukurikiye ni benshi cyane, turebe uwo muntu wakoze ishyano agahitana umugabo w'uyu mugore ukiri muto gutya. Ngira ngo ubwo ngubwo si cyo gikorwa cyakurikiraho. Nge nicyo twavuganye nawe nicyo cyananzanye iyo ngiye kumwereka. Mu byo twavugaye byose nicyo twahuriyeho. Ishimwe ryo nibanga ryanjye nawe kugira rero turiyegereza mikoro neza kugira ngo tukumve, kugira ngo ibintu bye bitungane ndikwereke uko byanzanye. Urandebera amazi mugeze ayasanzwe ya robine, amazi asanzwe ya robine yanzanire tuyakoreshe hano kwereka umuntu wakugiriye nabi. ase umuntu wahemutse agaragazwa n'amazi wa mugabo. Buri amazi n'amaziranenge, amazi iyo yakoresheje iteka ryose ibye birakunda. Niyo mpamvu bayoga ugakaraba amazi ukumva urakeye. Hari bakaraba amaraso sabo nimba ari ibyo n'umuntu yabyikorera ubwo abantu bagiye kure ukuntu bikora nabo bagiye babyikora. Ngiye n'umurage nabimenye mfite imyaka 4 babindaza abasogokuru banjye. Amazi yaje ngiye kumufasha. Yana amazi mwese murabireba. Murareba kara amazi mugeze. Yitwa imbehe. Iyi ni imbehe ya Kinyarwanda. Tuba tumaze kuba bakuru dukoresha mu gihe cyo gushika umuntu iyo yagize nabi. Uyu ni umuti bawita indura. Indura igaragaza umwanzi, kagaragaza umurozi, kagaragaza umuhemu. Dushyiramo uyu muti murawureba maze tukakwereka ibyakubayeho tumaze gukoresha uyu muti. Ndawutongera mu mbaraga zanjye no mbaraga nahawe kugira ngo uwo muntu wahemutse aboneke. Iyi ni imbehe ababyeyi bariramo, iyi ni imbehe nzamuriramo imbaraga. Jini kwa jini nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini puisase pase nyine mwami gisaka, jini kwa jini ababyeyi banjye puisase jini kwa jini ababyeyi banjye. Ndo mama nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini ababyeyi banjye puisase pase nyine mwami jini kwa jini ababyeyi banjye. Nguyu mwana wanjye ababyeyi banjye, jini kwa jini zamura imbaraga mbona uyu muntu ababyeyi banjye wamwiciye. Niyo nshaka kugaragaza ababyeyi banjye. Nguyu wamubonye madame Claude. Nguyu nimba ari Claude Simbi. Claude yakoranaga n'umugabo wanjye. Nguyu rero Claude yajyaga tugenderera hano mu rugo akagashaka ko nshinye mu mugabo wanjye ngo turyamane. Yajyaga gusambanya. Nkabyanga ashaka ko cyo cyatumye amukura kuri iyi si. Niyo mpamvu yakwiciye umugabo. Niyo mpamvu yaniciye umugabo. Nakoranaga ndamubonye ndi kumubona. Ubwo mureba rero nawe urabireba. Si nguyu. Ubwo mureba ntabwo nkubwiye ngo ugende umwice cyangwa wihimura. Ahubwo umaze kumenya umwanzi wawe icyo ugomba kumenya no kumwirinda. Icyo wifuza kunkwereka nicyo nkweretse. Namubonye ni Claude. Wisanse jini kwa jini ababyeyi mugire nte mubabaze kuko nanjye yarambabaje mfite agahinda. Jini kwa jini nyamutazi nyamuzinda puisase pasa nyine nkubitira inkoni, jini kwa jini mukubita inkoni, jini kwa jini ko ntimumwice. N'umugome n'umurozi yishe umugabo, jini kwa jini mwamubonye puisase pasa nyine, jini kwa jini ababyeyi banyu umwana wanjye. Puisase nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini ababyeyi banyu puisase, jini kwa jini jini kwa jini. Jini kwa jini nyamutazi nyamuzinda, jini kwa jini puisase, jini kwa jini ababyeyi banyu puisase, jini kwa jini ababyeyi banyu. Uho mubyeyi ongera ubanga ibintu bikagaruka hano, ibintu bikangarukira, ibintu bikangarukira. Puisase pasa nyeri nyamuzinda, jini kwa jini ababyeyi banyu umwana wanjye. Puisase jini kwa jini. Hari ikintu nagukorera cyo nashaka nuko mubabaza. Ntaki ariko wamubonye. Namubonye ndanamuzi. Icyo ugomba gukora niyo twavuganye no kunshimira. Hari ikindi mwumva nabasobanurira. Cyo nshaka kumenya mbere na mbere uyu mugore niwe ngiye kubaza ibibazo bikeya. Uyu muntu tubonyemo hano bavuga bigaragaye ko ari we waguhemukiye. Uravuze ngo yaraguteretaga?
ajyaga ashaka yuko turyamana, yakoranaga n'umugabo wanjye akashaka ko muryamana ufite n'umugabo ariko ngo muce inyuma cy'umugabo wanjye dukora imibonano nkabyanga ukabyanga ibyo byonyine bigatuma umuntu ahita yicundi ubwo nicyo yamujijije ko nta handi tuziranye bivuze ngo iyo muryamana umugabo wawe yakaba yakiriho ubwo iyo muhaye ari kuba akiriho ubwo nicyo twapfuye kuko yagiye ampatiriza kenshi karabaye none se mubyeyi ko mbona n'ubundi hari amafaranga yawe agufitiye nta deni agufite uwo korode arayadufitiye n'ubundi umugabo yari yaramugurije ataraba ubwo se uzamwishyuza gute kandi yifuza ko mwaryamana akwishyura umugabo kandi nawe ukeneye kuzamwishyuza uzajya wakomera mujye mwaryamana so ntabwo nakwemera ko turyama yamaze kunyicira umugabo wazihimura ugakora ikosa ntabwo nkubwiye ngo uzagenda ukora amakosa wihimure uzamwishyuza nakuye amafaranga nzamukwishyuriza nibyo nagiye kubera ko uzabimfasha nzamukwishyuriza